ubu naritwatuye naritwatuye ndihutura nditutsura mbo munyarwanda gutse eh naravuze ngo jewe Esther mugore nyamibwa ndahira imbere y'amategeko ko ntazahemukira urwanda abo kanya ababishinzwe bahita bamereza ikaramu bamanura papuro ndasinya muri computer ya muzehe wacu abana bo mucyaro bari mama iwe undiri ikiyumba undiri ikiyumba ariko abana b'ikigarisi mami mami nagushaka pizza ndashaka yogati Joana seriye uretse ibintu byo gukubesha niyo ngukozeho gutya nkakumva neza hacya mu Joana shora ryoshye sha Joana shamba kama no Joana shaka no aragurutse no yaka bese biranze kwihanga Oya nanubashatsi yama rwose nge nagura ngo nanubusha nagura kubeshya pe umpaye sava ariko nanyimye najya kurya handi ngo nta kibazo afite umuceri niba ari Pakistani nshobora kurya na kigori